njantunguye impamvu byantunguye nuko nabonye ubuyobozi bw'igihugu cyacu bwakomeje kugenda mu murongo wo kugira ngo ari abakozi ba leta bazajye bakora 30% abikora ku giti cyabo bakora 30% abakora mu masoko bakora 50% biriya bintu byantunguye ikintu cyantunguye no kubera ikizi nuko mu minsi yashize mu ntangiriro zo ku kwezi banki y'isi yasohoye ikigereranyo cy'ingaruka COVID yageze ku bukungu bw'u Rwanda ku buzima bw'abanyarwanda byagaragaye ko abantu barenga 500,000 basubiye mu bukene nge natekereza nyimaze gusoma iyo raporo navugaga nti noneho abayobozi b'igihugu cyacu raporo bari byemezo bari buze gufata baragendera kuri iyi raporo barebe basange ko bagomba gufata izindi ngamba shyashya zinyuranye nizo bamaze igihe bafata ariko natunguwe no kubona ko ntacyo bahinduye nuko gukomeza gukora kuri urwo rwego rwa 30% na 50% dufite abaturage 500,000 bamaze gusubira mu bukene ni ukuvuga ko tugiye kujya mu bukene kuko ubwo nibura igihe banki yakoraga ubwo bushakashatsi hari abantu bamwe bonda bari bakirunda kuri duke babikije none natwo nyine uko biguma kuri kuriya niko nyine natwo batumara ni ukuvuga ko mu minsi iri imbere nk'umezi 6 ushobora gusanga none hatari 500,000 byiyongereho ahubwo babaye nka miliyoni nuko urumva ni ikibazo gikomeye nge ngasanga igihe kigeze cyo kubyoza bw'igihugu cyacu bushyira imbere imibereho myiza y'abaturage bugafata ibyemezo bituma umuturage azamuka biri no muri recommendation y'iyo raporo ubwo mbanga mendera yavuga iti mwashoye amafaranga mu bukerarugendo ubu ngubu bwarakubititse ntabwo ari mu Rwanda gusa n'ahandi hose bwarakubititse mushaka uburyo noneho mushora amafaranga nibura mu biturage ibyo nagiye mvuga kenshi gushora amafaranga mu baturage hasi benshi bakazamuka noneho amafaranga nibwo buryo bwonyine bwo kuzatuma ubukungu bwacu dushobora kubusana nyuma ya COVID ubwo rero kuba ubuyobozi nko mu byemezo bafashe bavuze ngo abakerarugendo bajye baza ngo hanyuma ngo ngo babanze bamara iminsi 7 ngo abantu bazaza bari burenze icyumwe ndagira ngo mbaze ninde muntu uzaza mu gihugu aje gukora mu bukerarugendo cyangwa ikindi cyose agomba kubanza kumara iminsi 7 mu kato uwo muntu ntabwo azaza be gukomeza gushyira amafaranga aho atagira icyamarira abaturage bashyira amafaranga mu bintu bizamura ubukungu bw'igihugu cyacu bashyira mu baturage ikindi nabonye kibabaje ntabwo cyo kiri mu cyemezo cya guverinoma yafashe uyu munsi ariko mu minsi yashize baravuze bati imodoka zihenze abazajya bagura imodoka zihenze nta misoro bazongera kujya batanga njyewe naratangaye ndamurya tubanze turibe abantu bafite ubushobozi bwo kurizo modoka muri iki gihugu nibangaye babarirwa ku ntoki ubundi mu bindi bihugu bifite n'ibihugu byateye imbere iyo umuntu afite byinshi nk'ibintu dorix kuko umuntu ajya kugura iyo modoka 2,600 by'amadolari uwo muntu arifite pe kandi muri iki gihugu twababara ntibaceya cyane niba abo bantu rero banageze gutyo bakaniha ubwo urengeza gukora ngo imodoka nituzane ntabwo tuzayisorera ntabwo ibyo bintu ari byo ubundi ahandi mwene abo bantu bafite amafaranga y'ikirenga yo kugura imodoka zihenze gutyo zo kuri ibintu dorix amasaha ahenze zo kugura n'amayoga ya marikera ahenze ibyo bintu ubundi bihugu bishyiraho imisoro ndetse imisoro iri hejuru kubera ko abo bantu bafite amafaranga nyine impamvu babisorosha amafaranga menshi ni iki ni ukugira ngo kuko ba bantu nyine bayafite baremere baba ndi bo hasi iyo misoro kuko ivamo leta ikayikoresha none leta irimo iravuga ngo abo bantu nko kuvuga ngo mbese abakire nimukomeze mukire abakene bakomeze bakene nge numvishije mbigaye kuko igihe umwaka ushize ni nasohoye raporo igihe ministre asohoraga raporo y'imbatura bukungu bijyana no kuzamura ubukungu nyine nyuma ya COVID nyine ndatatanze igitekerezo ndavuga nti izo produits zose dorix security produits dorix donc ibyo byose bihenze bimeze gutyo bigurwa n'aba bantu nyine bifite bo hejuru bagomba kubyongerera imisoro ahubwo none bakagabanya imisoro kubiribwa bakagabanya imisoro nk'ubu ngubu ibiciro ku masoko birimo birazamuka umunsi ku wundi birazamuka umunsi ku wundi kubera iki se ba bantu barakora 50% kandi za patente barakomeza bayitange ni ukuvuga ko nubwo ari igihe cy'imyero hari imyaka yeze hirya no hino ariko kubera ko ba bantu basabwa imisoro basabwa amapatente kandi bakora 50% batarigeze bagabanyirizwa ibiciro ugasanga nyine ibiciro ku isoko birimo birazamuka uko bizamuka bigenda gutese abantu benshi ntabwo bazashobora guhaha niba badashobora guhaha bizagenda gutse nyine ubukungu buzakomeza bujye hanze ni aho kugira ngo rero bakate imisoro basonera imisoro izo modoka dorix zagombye gusora ndetse zigasora 100% narenga 100% noneho ibiryo ahubwo bakabisoresha make kugira ngo n'abandi barasiganye bwa bukungu bukeye bashobora udufaranga duke bazigamye bashobora noneho kugenda bashobora nibura kongera iminsi yo kubasha guhaha ariko ndimo kwibaza ibyemezo birimo bifatwa uyu munsi n'abayobozi b'igihugu cyacu ngasanga bikabije niyo mpamvu rwose mbabwira bibuke inshingano bafite nuko turebera twebwe nk'abayoborwa
bakareba ikiduteza imbere gituma tubaho neza ntabwo ari ukureba igiteza imbere ba bantu bifite ni kureba igiteza imbere ba baturage benshi babakeneye dufite nibagerageza bashyire nibura nge natekezaga ko bari bushyire mu byemezo bari fute ingamba zijyanye nibura nico banke mondiale yababwiye iti nyamuneka bagireho inama nimushyire amafaranga mu baturage nimwite ku burezi kuko nk'ikibazo baravuga bati udufite urubyiruko rwinshi rudakora urumva nabakoraga arimo barakora 30% dufite urubyiruko rudakora urwanda rumaze gufata imyenda ubu ngubu dufite 66% by'umusaruro mbumbe wo mu Rwanda nduvuga ko urwo rubyiruko rudakora umunsi nirwo ruzasigara rwishyura amafaranga uratekereza nge iyo ntekereje u Rwanda rwo mu myaka 2030 iri imbere numva mbabaye cyane kuko ndavuga nti abantu bari huyu munsi barimo barikunda ntabwo bakunda u Rwanda tuzasiga rwo mu myaka 30 iri imbere ntabwo barutekerezaho kuko ntabwo wafata iyo myenda ingana gutyo ntuyishore mu bintu bizana bibyara inyungu kugira ngo nibura byara akazi rwa rubyiruko rukore noneho amafaranga barimo aboneka kugira ngo nibura iyo myenda izishyurwe neza urwo rubyiruko rudakora uyu munsi kandi mu myaka 2030 iyo myenda izabigomba kwishyurwa igihugu kizishyura amafaranga avuye hehe ijya amafaranga ashorwa mu bintu bitabyarira inyungu abaturage benshi bidatuma abaturage bizamura ngo nabo bazamure ku rw'igihugu ngiyo niho hantu ntarumva kugeza ubu ngubu dufite mu nzego z'ubuyobozi abantu ngo bafite za doktora mu bintu by'ubukungu ngiye kugeza ubu ndibaza ese haburi iki kugira ngo hafatwe ingamba nyazo zo kuzamura ubukungu bw'igihugu ahubwo ugasanga bafashe ibyemezo mu by'ukuri wibaza uti si ibyemezo biturutse he nibwo umuntu ashobora kuvuga ngo imodoka umushobora kugura miliyoni imodoka z'ibihumbi 600 ntakayisorere ariko umuturage ujya kugura ibishyimbo n'iberayi ku isoko umusoro we ntibategereze kugabanya ntibategereze kugabanya wa mukozi ubu ngo urimo ukora 30% cyangwa 50% ngo bavye bati noneho umusoro atanga ku mushahara we reka tuba tugabanyije kugira ngo ni kuko urabona mu turi muri Afrika umuntu arafashanya iyo ufite akazi mwene wanyu uzi ko ufite akazi cyane nk'ubu bimeze nabi aza kukubwira ati wandemeye wagize icyo mfasha nibura yagufasha iyo misoro leta yagombye gutekereza kavuga tuwa mushahara reka tugabanyeho wa musoro yatangaga tube tuwukuyeho muri ibi bihe kugira ngo ashobore no kuremera baba ndi mu muryango we baza bamugana icyo gihe nabwo ni ubundi buryo bwo gufasha abantu gukomeza kugira ubukungu kugira ngo abantu bashobore kubaho ariko kuvuga ngo urasoneye ibintu bihenze hanyuma ibirayi ibyo bintu byose byangombwa bikenerwa isukari ntagira ikintu cy'umusoro na gitoya kivaho abakora misoro abatanga imisoro kuko abantu bakora muri sekiteri formeri cyangwa nabo muri leta bahembwa n'170,000 kuko abantu 170,000 leta igabanyirije umusoro batanga ku mushahara wabo muri iki gihe cya covid kavuga niba tubasoneye mu mezi 6 ntabwo tuvuga ngo uveho burundu ariko kugira ngo muri gahunda yo kuzamura ubukungu bwa tubasoneye mu mezi 6 mudatanga umusoro ku mishahara yanyu kugira ngo bashobore gufasha nababa ndi ba mu miryango yabo nabo wenda bakenye wenda bari abafundi wenda bakoraga muri salon de coiffure kugira ngo abantu bazamuke kuki ingamba nk'izo zitarimo zifatwa hagafatwa ingamba ubona wagira ngo zirafatwa rwose n'igihugu kidafite ikibazo cy'ubukungu harimo ibintu byinshi bafunguye harimo insengero bafunguye 30% amashuri yo bavuze ko agomba gufungura ariko mu minsi ishize haraho twagiye dusura tunatembera ngo turebe uko bimeze hari n'ibyagiye bigaragara kuri televiziyo y'igihugu ugasanga nk'abana bicara ari 3 kandi mu by'ukuri abantu hari social distance donc guhana intera hagati y'umuntu n'undi agomba kuba mu metero ibyo byose biracyari ibibazo bigihari ariko amashuri nayo urabona ko igihe kigeze ngabe yafungura kuko abana bagiye kumara hafi umwaka batajya mu ishuri mu by'ukuri birumvikana ko hari n'ingaruka zishobora kuzagaragara mu buryo bw'uburezi burambye bw'igihe kirekire ibyo mubitekereza hiki ntacyo mubona ntago mubibonamo nk'ikibazo cyo kuba bafunguye ariko igihe kitaragera ku burezi igihe kitaragera igihe cyararenze tewo ntabwo igihe ndavuga mu buryo bwo kwakira abantu no kubahiriza amabwiriza ikibabaje ntabwo ari ku gihe kitaragera ahubwo igihe cyararenze ahubwo icyo bagombaga gukora nibyo ndimo kuvuga ngewe izo modoka zakwinjira zisora 600,000 zaraguze 600,000 nazisoresha kugira ngo tuguremo intebe twongere intebe abana mu ishuri bashobore kwicara baticaye kuko ngiye ngo nyine twohereze amabwiriza yo kwirinda covid kuko iki cyorezo ntabwo tuzi igihe kizamara ubwo tutazi igihe kizamara rero twagombye gushakisha dukura amafaranga ntabwo twagombye gusonera abakire ahubwo bakire bagombye gutanga kuri ubwo bukire bwabo bafite kugira ngo noneho
dufashe amashuri yacu abana bicare bategeranye kugira ngo bashobore kwiga neza icyo ni cyambere nk'ubu se bafunguye insengero nibyo nge wenza amashuri menshi yagiye atira intebe mu nsengero nubwo bafunguye 30% wenda izo ntebe zazo ntibazazikenera ariko hari za haransengero zizasaba ko bazisubiza intebe zazo none se babanyeshuri bazicara hehe nubwo ko leta mu bintu yakagombye no gutekereza bakomeje gufunga bafunga nziko hari n'ibyumba by'amashuri bitari byakuzuye ni byiza ko bageza gahunda yo kuvuga ngo bubake ibyumba by'amashuri kugira ngo nyine ubucucuke mu mashuri bugabanuke uza kwakwirinda bahana intera bishoboke ariko ntibakomeze bashyiremo imbaraga bariho bashyira imbaraga kandi bakura amafaranga aho bashoboraga gukura amafaranga ntibiyime ngo basomenera imisoro abantu bagombaga gukura amafaranga ubu ntabwo ari igihe cyo gusonera abifite ahubwo ni igihe cyo kugira ngo baremere abatifite baremere leta none ubibone kwifasha abatifite.